baturage bazaza baturage bangoma uyu munsi umukuru w'igihugu cyacu yabagenewe n'umwami kugira ngo muganire mwungurane ibitekerezo kandi tubere n'urugero rwiza rw'imiyoborere twese tugomba gufatiraho mu myaka ibiri ishize nyakubahwa perezida wa repubulika aka karere mu rwego rw'imihigo kakoraga neza ku buryo kari ku mwanya w'agatu wa kabiri cyangwa wa gatatu tukaba tujya dusubira abaturage kuko babigiraga n'uruhare kugira ngo akarere kabo gashobore kwesa imihigo turabizeza nyakubahwa perezida wa repubulika dufatanyije n'aba baturage kwiyongera itazasubira inyuma nk'uko rero yari amaze kubivuga munyemereye rero nyakubahwa perezida wa repubulika mwaza mukageza inama zanyu n'impanuro zanyu mwateguye bano baturage nabo biteze kumva izo mpanuro no kuzishyira mu bikorwa nishimiye rero kuza kubaramutsa no kuganira namwe hari hashize iminsi mbizera ko ibiganiro biri bugende neza kandi ndabashimira kwihanganira imvura yabanyagiye abandi ikabatinza kugera hano ariko mwakoze kwihangana iyi mpamvu rero njye yanzanye hano mu mpamvu nyinshi ya mbere ni ukugira ngo tuganire iteka ibijyanye n'urugamba rwo guhashya ubukene ntabwo nirwa mbaza ngo ubukene murabuzi mugomba kuba mubuzi ntabwo ari ikintu cyiza cyo kubana nacyo ndetse iyo hari uburyo bwo kurwanya ubukene abantu baba bakwiye gushyiramo imbaraga nyinshi bihereye kuri mwebwe ubwanyu n'inzego za leta zishinzwe kubunganira bakorana tugakora ibyiza ariko tukanakora tugomba gukora ubukene bwiganza mu bantu badakora iyo abantu bakora ibyiza bakora ibirwanya ubwo ubukene burashira ibyo ni byo twifuriza aka karere ka Ngoma ibyo twifuriza abanyarwanda bose niduhinga tukeza tugashobora kwigaburira tugashobora kugira ibyo dutwara ku masoko aho ngaho ubukene tuzaba tuburwanya mu nzira y'ukuri ibyo ni byo twifuza aborora nabo ni uko korora neza korora bya kijyambere kurinda amatungo indwara natwe twirinda indwara amatungo akatubera ubukungu mu minsi ishize narebaga imibare ari ya Ngoma ariyo muri aka karere ibice bindi by'uburasirazuba iyo ubona imibare y'ubukene nubwo igenda igabanuka kandi ni byiza turabibashimira ariko n'imibare isigaye yerekana ubukene iracyatubwira ko
tutaramenya guhindura ibyo dutunze ngo tubihindure ubukungu. Abatunze inka, inka ni ubukungu, inka ntabwo ari ubukene. Tugomba gukora ibishoboka byose rero kugira ngo twumve ko iyo twahinze twejeje twahinze neza ibyo ni ubukungu. Kambahe amakuru niba mwarimu yazi sinzi. Muri iyi minsi hashize iminsi mike cyane bashyize raporo hanze ireba ku isi hose umutekano w'abantu n'ibintu. U Rwanda rwabaye urwa mbere muri Afurika ko bavuga ngo niho hambere muri Afurika abantu bagenda mu mijyi ijoro n'amanywa ntawo bahutaza. Ubwo urumva rero ahandi uko bigenda ahandi bigomba kuba bigoye. Icya kabiri, u Rwanda ni urwa gatanu ku isi yose ahantu abantu bafite umutekano agenda akava aho ashaka akajya aho ashaka ntawe umukomaho, ntawe dushaka ukoma ku munyarwanda igihe yibereye ku mirimo ye afite ijya akora. Ntawe dushaka ukoma ku munyarwanda cyangwa se umunyarwanda ukoma kuri mugenzi we akamubuza amahoro. Ibyo nkoze mbabwira rero dukomerezaho tubigire kamere yacu, tubigire ibintu bisanzwe bitari cyadukira. Umutekano tubane nawe igihe cyose. Ibyo bizashoboka buri wese awushyigikiye kandi ni ngombwa ku majyambere. Abashaka guhungabanya uwo mutekano bamwe mubanze mubyikemurire ibibarenze tuzabikemura. Nagira ngo rero mbashimire cyane, murakoze cyane.